kuko umunezero Imana itunejeje uyu mwanya nkuko uriya mugabo ariko avuga ngo utunezeze umunezero ungana n'umubabaro watubabaje. Iyo bibaye gutyo rero turataha. Hari umusore umwe aherutse kuyobora iteraniro i Kigali, abantu baranezerwa nkuku yamahaguruka bari bagiye batangira yamavuga ngo mutahe yamakinga kanati ntagutura nta kwigisha dutahe mwange mwunge tugende dutahane uwo munezero. Narabibonye muri 80 yasinibuka umwaka ndagira ngo gadi yakwibuka umwaka twakoze igiterane kinini mu Gatanga higisha Rweza Ngoro Yonatani. Ndanibuka ngo tugeze saa sita barya baturuka kure bagihaye bazamuka baza abararangije kwigisha era twigisha indirimbo ya Salomo. Revera Mudagira arahaguruka aravuga ngo nta kindi twakongeraho, nta wundi mwigisha, nta bindi, dusenge mwame mutaha abanyagihuha abanyabijombo mwiruke muhunge mutaye ujyana uwo munezero ubageze iwanyu. Niko ndabona ko babaturetse tugataha. Aho murashaka ngo tugume twicare hano, murashaka ko abantu bapfira hano? Ntimwabona ko abantu bamaze gusinda abagarukiye hariya ku muhanda mu kandi kanya bararenga kuri kaburimbo? Nimureke mbabwire amakuru, nanezerewe kabisa. Haleluya! Aya magambo mushumba Abdala amaze kutubwira yanejeje cyane. Ari muri aya ngaya ngiye kubabwira ibintu birindwi ndabivuga nihuta binezeza Imana bikayikora ku mutima, Imana ikavuga, Imana igakora, Imana ikanezerwa. Dukunda ko Imana itunezeza cyane, ariko hari ibyo dukora natwe tukanezeza Imana. Imana igahaguruka igatamba igashayaya. Umwe ngo ni indege ikabera, abantu bararirimbye bararirimba, bakoma amashi bavuza ingoma, bagadi bavuza ingoma, abandi bavuza amapendo. Arahaguruka aravuga ngo yemwe Imana ntiziboneka, ngo ariko aho yicaye nayo yashengutse yashize, ntawe wayibonaga ariko nayo ahiri, nayo ndabona ko itakicicaye ku ndebe. Imana iyo twakoze neza, haleluya, icya mbere kizakiyagurutsa Imana ikakunezererwa ni ukubikira ijambo ryayo mu mutima wawe. Kubika ijambo ry'Imana. Imana yabwiye Yosuwa ariya magambo yatubwiye, iramubwira ngo dore umugaragu wanje Mose arapfuye, haguruka ujyane n'aba bantu uzabambutse Yorodani, uhumure aho uzakandagiza ikirenge ndahaguhaye, kuko nari narabwiye Mose. Kandi ibyanditswe muri iki gitabo cy'amategeko ngo uzabizigame ubihamisha akanwa kawe, ntuzabica imoso, ntuzabica iburyo, kugira ngo ubashishwe aho uzaje hose. Iyo ubitse ijambo ry'Imana mu mutima wawe, Imana izibishuti yawe, Imana izibishuti yawe. Kubika ijambo ry'Imana, Imana izikwishimira, Imana iziva mu ijuru ikaguherekeza. 23 zakuva uriya murongo wa 20, Imana yabwiye Abisirayeli ngo ubwo muri kumvira amategeko yanjye, ubwo mwumvirira ijambo, nzabana namwe mu rugendo. Haleluya! Yamibwira Mose ngo nzohereza igitinyiro cyanjye, nzohereza marayika wanjye, nzaba umubisha w'ababisha bawe, nzaba umwanzi w'abanzi banjye, nzabana nawe, nzakurinda indwara, nzakubana na ariko Imana yavuze neza bacu. Haleluya! Imana iziba aduyi wawe, niwumvirira ijambo ukaribika mu mutima wawe, ugakora ibyo bivuga, ukumvira ijambo ukaribika mu mutima wawe. Imana iza umwanzi w'abakwanga, Imana aduyi waduyi wawe, Imana izohereza igitinyiro cyane. Yageza kubwira ngo imbere amavubi azaza agenda yirukanga dwinga yirukana abanzi bawe, aho uzaza ugenda abantu nibakubona bagutinye, ngo abanzi bawe baguhe ibitugu bakwiruka bahunge, aho uzaza useruka ngo dore araje. Haleluya! Kuko wabika ijambo ry'Imana mu mutima wawe, bika ijambo ry'Imana. Dawudi yarize neza cyane ngo yarihishe hariya mu mutima ejo kugira ngo atazacumura, bituma Petero avuga ngo dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, muzaba mukoze neza nimuryitaho. Imeze nk'itabaza riri muri kacu z'umwijima, igakesha ijoro ikageza inyenyeri yo mu ruturuturu
izabandurira mu mitima yacu. Nushaka ko Imana inezerwa ikanezererwa amashimwe yawe, bika ijambo ryayo mu mutima wawe. Haleluya. Wiki ijambo ry'Imana ujye urisoma ugereza. Dawudi yaravuze ngo nzaryishimira kuko wagabanya iminyago myinshi. Ijambo ry'Imana rizagutunga, rizatunga abawe, rimurage. Hari ijambo Apotre Gitwaza aherutse kuvuga muri iyi minsi, naka audio kazengurutse, ni keza cyane naragakunze. Yaravuze ngo se nta kintu yamuhaye kidasanzwe, ntanka yamusigiye. Abakecuru bataza babibona be kuri bona bene ibyo ngo ntanka kajabika yamuhaye, nta murage kajabika yamusigiye pe. Aravuga tariko yampaye ijambo, ampa gakiza. Niwe wari mwarimu we, niwe wari se, niwe wari pasteri wiwe, ngo amuhe ijambo ry'Imana ngo ararirya ararimera araryumva kubera iryo jambo yamusigiye. Aravuga ngo nimba hari indege nziza ibaho ngo yayigendeyemo, nimba hari indege, nimba hari hoteli, nimba hari umwenda, nimba hari ikintu cyiza yifuje yakigezeho, atakigejejweho n'amafaranga se yamuhaye, akigezweho n'ijambo. Haleluya. Umurage ugomba kuraga abana bawe. Uzajya ubaraga ijambo ry'Imana, uzagutuka azagutuke kwanga Bibiliya, ariko uzakubwira neza ukabona guhayira ijambo, utunzwe naryo, urarirya ku manywa na nijoro, ukajya urisoma ukaryigisha abana bawe bakaryitondera ku manywa na nijoro, uzabasigira umurage urarutinka ibihumbi, urarutinka magana, kuko ufite iri jambo. Uzabaho, uzaba mu mujyi wa Bukavu, uzawuvamo ujya no mu wundi, uzurira indege, uturijwe n'inka zaso, wurijwe n'iri jambo. Kuko Imana yavuze ngo baho n'iri jambo, uzabaho. Haleluya. Icya kabiri kugira ngo nababwiye ngo turihuta, nuko gutanga icyacu. Iyo umukristo atanze icyacumi, ijuru riramwishimira. Gukiranuka mu gutanga icyacu. Imana yageza ivuga ngo mwaranyibye, narabibuze umwaka ushize cyane, mwanyimye ibyanje. Ese umuntu yakwima Imana ibyanyu? Imana yaravuga ngo ye mwaranyimye, bituma muhembwa, mubika amafaranga mu mifuka itobotse, bituma mwambara ntimwashira imbeho, bituma murya ntimuhaga, bituma munywa ntimushira inyota. Ariko aravuga ngo nimuzamuke imisozi, mugende muje gutema ibiti mwubaka inzu yanjye. Gutanga icyacumi. Amatorero atandukanye ari hano mu mujyi wa Bukavu twahuye n'inyigisho z'inzaduka, inyigisho zo mu minsi y'imperuka zibuza abantu gukorera Imana. Umva, kugira ngo ijuru rikwishimire, kiranuka muri bike, muri byinshi Imana yaguhaye, ujye ubikiranukamo. Nuhembwa ibihumbi ijana, uzajya utanga icumi. Nuhembwa idorari igihumbi, uzajya utanga idorari ijana. Kiranuka, ijuru rizakwishimira, rizaba inshuti yawe. Kiranuka, ukiranuka uzageze kugupfa, nanjye zaguha ikamba ry'ubugingo. Haleluya. Gukiranuka mu gutanga icyacumi. Luka 6:38, haravuga ngo mutange urugero rwuzuye, rutsindagiye, rucugushije. Urugero ugereramo nirwo nawe uzagererwamo. Abenshi Abanyamerika bamenye iryo banga, ntibaza batanga kimwe mu icumi. Abenshi batanga 5%, abandi batanga 9%, kuko bazi ibanga. Yesu yaravuze ngo mumenye yuko gutanga gutanga guhesha umugisha kuruta guhabwa. Icyo kintu mukizirikana, ni amagambo ya nyuma ndi kubasezeramo. Zirikana gukiranuka mu matorero atandukanye muri hano mu mujyi wa Bukavu. Ikizabazamura ni ugukiranuka. Twabivuze mu gitondo, haki winu wa taifa. Gukiranuka kuzamura ubwoko, kuzamura umuryango. Uramenye umuryango wawe, ntuzawushiremo gukiranirwa, ntuzarya ibyera mu muryango wawe, uzaburiye ku ishano. Kiranuka, utange icyacumi mu nzu y'Imana, mu itorero ryawe usengeramo. Ukiranuka, tanga icyacumi gikwiye, ijuru rizakunezererwa. Rya gatatu ni ukubaha ababyeyi bawe. Imana itanga itegeko rya kane hariya muri Kuva
bana mwubaha ababyeyi banyu, mwubahe mubumvire ababyeyi Imana yaduhaye, tubumvire tububahe. Nubwo yaba adakijijwe ugomba kumwubaha, nubwo yaba ashaje, nubwo yaba akennye, niba Imana yabonye agomba gutuma uja ku isi. Imana yabwiye bose, iramubwira ngo uzabwira abantu ngo mwubahe so na nyoko. Imana irandika n'urutoki rwayo, kuko kugira ngo ubone iminsi myinshi mu isi Imana yawe iguha. Ntabwo ushobora gusuzugura umubyeyi wawe ngo uzagire ubuzima bwiza muri iyi si, ntibishoboka. Bibiliya ntibyemera. Bana mwubaha ababyeyi banyu, babyeyi mwubaha ababyeyi banyu, basaza nta mukuru utagira mukuru wiwe. Mwubahe, mubumvire, mubagandukire. Ubu ngubu twagize ikibazo ubwoko bwacu, abasaza bose baraje. Kera abantu bagendaga ari batoya bakubaka bagakora ibyo bakora imirimo yabo, ariko abasaza bari bukuza ntacyo baje gukora, bakaza bahunze, bakaza babuze uko bagira, bamara gushika bagahungira ku bana babo, bakaza basaba, bakaza batega amaboko abo bagaburiye, abo bari batunze, abo bahaye iminani yabo, bakaza babategera amaboko. Umva Bibiliya uko ikubwiye, bubahe. Ejo bundi twari mu kiriyo hariya ihuye, bashimira umudamu umwe wabanye na sebukwe imyaka 8, aryamye hasi arwaye kandi afite umugore uwo musaza, ariko uwo mukazana wiwe arahaguruka amuca inzara aramwogosha, akaza mwogosha n'ubwanwa kugira ngo sebukwe abandi batazaza bagasanga imvi zaramwereyeho n'ubwanwa bwaramwereyeho. Umuryango wabo wamushimiye mu buryo budasanzwe. N'umusaza aremera akora ibidakorwa, ariko kugira ngo abandi babivugiyeho ngaho mu bantu. Babyeyi, madamu, muri mukubaha abasaza banyu Imana yabahaye, abo ni bo mpinja musigaranye. Mububahe, mubumvire, babafuhira umugisha. Uko mubagirira niko abana banyu bazabagirira namwe. Mububahe. Ababyeyi ba kabiri n'aba ngaba bashumba badufite none, aba batuyobora mu murimo w'Imana. Pawulo yabwiye hariya Abatesalonike, mwite ku bayobozi banyu babashumbye, bariya bita ku bugingo bwanyu, mubumvire, mububahe. Mwanditsi w'Abaheburayo we yaravuze ngo mubumvire, mubagandukire. Be kubikora na kangononwa, niba bikora bababaye. Mu Kirundi yaravuga ngo niba mukora umutima udiha, nta mugisha muzabigiramo. Mubahe aba bashumba banyu, aba bayobora, aba bazezwa shengero, aba ngaba bashinzwe kubayobora, nibo ba responsable b'imitima yanyu, kandi Imana izababaza uko babashunze, nawe bazakubaza uko wabumviye n'uko wabubahaga. Umvira aba ngaba. Cya gatatu mu babyeyi twumvira, twumvira ubuyobozi bwite bwa Leta, twumvira ubuyobozi bwite bwa Leta. Wumvira Leta yawe, urayikunda, ukayumvira, ukayisengera. Kukubwira gutyo, bamwe bababwiye kuzamura ibuye kijaruguru, ikunde. Ntawuza waga igihugu cyiwe kirazira, ntawe. Nababwiye kare wigitezaga tuvuga ngo nilipenda mlima, yawe nabivuze ejo, napenda mlima wa mahungu bwe pale nilipoteza kitovu changu, kundu musozi wa mahungu bwe nguo nashizeho umunyonyo wanje, ahatakaye umunyonyo wanje. Gihugu cyabyaye so na sogokuru, nawe kikakubyara. Icyo cumvire, gikunde, gisengere. Abayobozi bacu ubumvire, ubakunde, ubamenye, ubashakishe, ubamenye. Abo twaganiriye mu gitondo nabibabwiye, hari itorero nasuye nsanga umupasiteri atazi umuyobozi w'akagari kabo, atazi na nimero za telefone ye. Ejo bundi bafunga amatorero, ubwo si uwo nguwo urumva yafungurirwa nande, ntamuzi. Ejo nugira ikibazo uzagihande we utaziranye n'umuyobozi w'inzego z'ibanze. Tureke kuja kubakure, bamenye, bumvire. Hari akantu mushobora gukora. Umunsi umwe Abanyakenya, abantu benshi b'iwacu baba muri Kenya, hari agakarike kamwe hariya hari Kayole, bakoze akantu abo basore, Abanyakenya bose baraza baza kubareba. Munsi
w'umuganda wabo kuwa gatandatu barahaguruka baragenda bazaba bafunga makartie harya kayola makartie kurya bagira barahaguruka bakora umuganda bama bazana ibitiyo barakubura bararunda amasashe barayobora imigende y'amazi y'ubucafu barakubura karitie yose barayeze banyakenya bose barahaguruka baravuga ngo aba bantu nabahe ibi bintu mubikora mwahawe amafaranga ati ntayo ko turabikora kugira ngo iwacu hase neza baravuzwe babigiyeho babakuyeho urugero niki wakora ku gihugu cyawe kugira ngo ugirire neza hari iby'Imana itubwira hari iby'Imana idushinga hari nibyo natwe nk'abantu twahawe ubwenge tugomba gukora mu gihugu dutuyemo tukagikunda tukagikorera tukakifata neza ibintu bibiri Imana yahaye Adamu muri Eden yaramubwiye ngo uyirinde uyihingire Edeni yawe ni hahandu tuye harinde hahingire haleluya ujurinda Edeni yawe uyihingire uyikubure tuvuge ngo yaranduye oya ni wewe wanduye utakabwo ni kuri uzabusiga wewe nimba utanduye wewe nimba mu mutwe wawe ari hazima kubera ikugenda usimba ku rwondo n'ibitaka kubera ikutabirundanye kubera iki muganda uba kubera salongo ni iki tera ndibutse binyonyo yazaga vuga buri gihe cyose akaba akavuga ngo salongo yabaye muzi umwe binyonyo arabaza ngo ariko salongo ni iki haya buzu kuri we ntabizi yarakiri gatoya mwese salongo ngo abamwene ndi noneho akaba ari urenwe wari chef kamavuga gato abantu bose baje kuri salongo haravuga tese salongo ni mwene ndi ni murumuna wa kabarure ni mukuru wiwe ibyo bintu ni mukumva ngo kabarure yazanye ngo bya salongo ni ibiki salongo ni umuganda wawe uhereye mu wawe ugasoka imbere y'inzu yawe ugasoka muri quartier yawe amazi ukare kuko ndi igihugu muzamugira ngo nukugira gute nukukirinda nukugikorera nukugitunganya nukukirinda abandi bose babi niko kurinda Eden Adamu yararangaye ntiyabasha kurinda iby'Imana yamuhaye none mwese muramutuka ko yakoze icyaha wowe urinda iki wowe imbuto ziri iruhande rwawe urazirinda igitaka kiri imbere y'inzu yawe mu gitondo bariko bavuga hano iyerosiyo y'amazi igiye kuzatwara urusengero rwanyu ibi ni ukubera iki ni ukudafata neza ubutaka bwanyu ni ukudafata neza ubutaka guhera iriya ruguru amazi aragenda uko bashaka abandi bafata amazi hera ku rugo rwawe wowe uganda ufata amazi y'urugo rwawe amazi urebe ku muturanyi wawe atazagira isoni noneho uje kumubwira uti ndugu reba njewe amazi yanje narayafashe wowe ni gute uzusukaho amazi ayanje dore afite force ari kujyamo iyo uje kwigisha ubanza kwerekana ukaba exemplaire ariko ntacu ukora ayawe aratembera abandi ayabandi nayo aratembera iwawe none se wowe umurushiki ntacu rinda Edeni yawe wumvira abayobozi mugabo wanabahugura bamwe n'abana banyu ariko twabafasha kindi uje kubaha ababyeyi bawe abashumba bawe abakozi ba leta ukabumvira ukabubaha ejo nibo none nibo ejo ni wowe aba nibo none ejo ni umwana wawe ejo ni umusore wawe ejo ni umukwe wawe ibyo ukubikora none ejo zabaye bikorwa n'abana bawe jambo rya kane ijambo rya kane kugira ngo tunezeze Imana ni uguhigura imihigo guhigura imihigo binezeze ijuru mubwiriza igice cya gatanu murongo wa mbere reka soma iryo jambo wumve uko rivuga Salomo hari amagambo yakoresheje ahwitura abantu bahiga ntibahigure umubwiriza ibice bitanu uriya murongo wa mbere ntukihutire kubumbura kanwa kawe kandi ntugakundire umutima wawe kugira ishushu ryo kugira icyo uvugira imbere y'Imana kuko Imana iri mu ijuru nawe ukaba uri mu isi nuko rero amagambo yawe ajya bamake inzozi zizanwa n'imiruho myinshi kandi ijwi ry'umupfapfa rimenyekanira mu magambo menshi
nuhigura nuhigira imana umuhigo ntugatinde kuwuhigura kuko itanezerewe abapfapfa ujye uhigura icyo wahize guhiga umuhigo nuwuhigure birutwa no kutawuhiga ntugakundira kanwa kawe kugucumuza umubiri wawe kugacumuza umubiri wawe kandi ntukavugira imbere ya marayika uti nafuditse kuko imana yarakarira ijwi ryawe ikarimbura umurimo w'amaboko yawe kuko inzozi nyinshi harimo ibitagira umumaro byinshi no mu magambo menshi niko bimeze ariko weho ujye wubaha imana jya wubaha imana kuvugira imbere y'imana ngo mana niwangirira gutya nzakora iki ngiki bwaca ntubikore ububesha imana imana irakureba igaseka cyane hari umupasiteri vuba watubwiye kera burya mbere ya murere hari umuntu w'umushefu iriya muri Kongo wageze kumufata rero ni hano aramufata afata ababyeyi babo abasaza bane aragenda aje kubafungira imigi uwo mugabo arasenga aravuga ngo mana niwagarura ba data kabona bavuye mu maboko y'umwanzi nzatanga inyana yishashe yari amaze gushaka nzahiga ndahiza umuhigo zahigura inyana yishashe nyigerekeho nihene ubwo mu minsi mikeya nkaziranyaga ngo zimare kunyagwa aravuga ati naho neza ko zinyazwe ndahigura kandi baragenda nyine imana irabarekura barataha ngo batanze iraki cyo gihe iraki cyo gihe azatubwira ngo ni amafaranga menshi niko gutanga umuliyoni wa none barawutanze abanyamurenge bose bagenda bashorora ngo buke atanga yahene agenda arayitanga mu itorero aravuga ati ndahiguye nari narayize kuzatanga n'inka ariko inka zaranyazwe ntanga mfite umwaka urashira indi myaka irashira imyaka icumi ngo ishire bariko basenga bari mu masengesho mwuka wera aramanuka akoresha akana k'agakobwa kari muri korale gato karaza karamubwira ngo umva paste ngo imana irambwiye ngo wahigiye imana inyana ntiwayitanga higura bugabo arikanga ati imana yaje narabivuze rwose ni kera ariko izo nka zaranyaza utoya niko imana imbwiye ngo warahize ntiwahigura urumva hari ikindi cyari gisigaye yaradubwiye ngo yari afite nk'imwe bari bamushumbushije yose inyana iyo nyana arayikubita ati ngiyi ndahiguye mana urebe ko nahiguye murashaka ngo abana buzuzwe bababwire imihigo mwagiye muhiga hano turebe abantu dusenge imana ivuge singira ijambo ryayo ko riravuga ba mwahiguye mwa bagabo mwahiguye mwa babyeyi imihigo mwahize yageze imbere y'imana imana iravuga ngo ntukayivugireho ubusa guhiga ntuhigure ni nko kuguza umuntu amafaranga ntumwishure bwaca wamora gukekerwa ugasuka ukagaruka iwe mbabarira ya mafaranga narayabuze ariko n'ubundi naburaye tabara wakagira imana we arakureba akavuga ati nturi umwizerwa uje gutakaga ngo ubwo waburaye ayo naguhaye warayishuye jya uhigura kandi nimba uruzi ko utazajya uhigura jya uceceka niko umubwiriza yavuze jya ugabanya amagambo yawe marayika atazaza yandika amakosa yawe yose ejo ukazango narafuditse mana umbabarira bibiliya yakubwiye ngo reka kuzaza uvuga ngo warafuditse waza uvuga utabireba vuga amagambo make amagambo yawe aba makeye ariko wowe wavuze uzasome kubara 30 uzareba abantu abakobwa abagore abagabo bagiye bibohesha imihigo imana igategereza ko bayihigura bakanga imihigo yarababoshe nk'imigozi usaba imana imbabazi kandi muhigure imana izumva ibyo mushaka byose ariko muhiguye ijambo rikurikira gukora cyane travaille dur imana yaturemye ntabwo imana yaturemye ngo tube abashanga tube abanebwe bibiliya izivuga ngo mugenda witegereze umunyabute genda umurebe ukuntu ameze azagenda azahindagurika ku gitanda azagaragurika azahindukira mu buriri nka kurya ku rugi ruhindukira mu ipata haguruka kora travaille dur kuva umunsi Adamu na Eva barya kuri izo mbuto imana yabwiye Adamu ngo uzarya wiyushye icyuya nuzaza ubona uriye ntacyuya wiyushye uri umujura wibye
Bibiliya iravuga ngo uzarya wiyushya icyuya. Ugomba gukora, ugomba gushakisha amafaranga agutunga, agatunga umuryango wawe, ugasagurira n'abakene. Niko Bibiliya ivuga. Nubona amafaranga y'ubusa y'ubuntu gusa ukazuhora kugora abantu, tegera abantu, ubundi Bibiliya ntiyemera ko umubyeyi ahabwa n'abana. Biravuga ngo ababyeyi nibo bateganyiriza abana, abana ntabwo bateganyiriza ababyeyi babo. Byabaye contraire. Tugi muri Afurika ubwo buzima bwaratwokamye, ariko abanyaburayi abazungu bo, amuzungu batangiye ibintu bya care sociale kera, batangiye ibintu by'ubwishingizi kera. Umusaza yasaza, abuzukuru be bagatangira gukoshokoro kuja muri banki gufata amafaranga ya sekuru. Sekuru nawe umwana ku wundi ngahangeze mbaka irya amafaranga ya sogokuru. Data nawe agatangira bayarariye ya sekuru. Abana banje bakarya ya data, ngewe abuzukuru banje bakazarya yanje. Kuzigama none ko ibyo tutabikoze twazigamaga amatungo yo ku misozi, noneho bigeze dukore iki? Imyaka mikeya dusigaranye dukoresha imbaraga zacu, tukemere kwicara ku meza ngo bazane ibiryo urye, wibura utashobora kwinjiza n'ikahwa imwe n'ikiro cy'isukari. None ndatangaye, jya utekereza bene ibyo ngibyo. Dore uyu mujyi wa Bukavu nge nawubayemo kera ugifite abantu bakeya, hariya kurenga hariya haruguru Kiriri, hariya niwo mujyi wagarukiraga, hariya hakurya bazaga bagutuma hakurya za Buralaga ukagenda urakaye. Kiriya cyaro nta bantu bahabaga, hari cyaro hano hari amaparuwasi ya sepesi ane, Cyayi, Kadutu, Kiriri, Nguba na yane gusa, niyo matorero ane yahabaga, nta yandi yahabaga. Abantu bari bakiri bakeya bicara mu rusengero gutya ntibaruhuzure, ariko none reba uko bangana. Icyo gihe twashakaga imyumbati tugahamagara Kamituga, imodoka tukaja gutega ya Kamituga ikatuzanira imyumbati, ibigori bikamanuka muri noro. Ibigori byari byinshi, hari amakopera, ibigori byari birenze. None aho hose hari ibyo ubona bikivayo, none urumva wabaho gute? Aha ngaha mu mutwe wawe hari umurima hariya mu ruhara rwawe, ujye uhakora mu gitondo uzinduka uhabagare, uhatekereza uhabagare, uhungure uhite utekereza hari amafaranga ujye kuyakorera, kandi uzataha utahanye ikiro cy'isukari. Mpereza umwana uti, mwana wa dore nanje nakoze nabonye ikiro cy'isukari. Papa, ikiro cy'isukari wakibonye he? Wagiye kwiba? Toya, nakoze, hari ahantu nasanze bariko baterura ibyuma nanje ndaterura. Sedu kora iyo icyuya. Bibiliya ni kuvuga travaille dur. Aya ni amagambo yo kubasezera, ndi kubabwira hano mu mujyi wa Bukavu, gukora cyane, kuko Bibiliya ivuga ngo nimuvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Ntabwo bazatungwa no kugenda basenga, ntabwo bazatungwa no kugenda baje mu byumba by'amasengesho buri munsi mu masengesho gusa, n'abasenga bageraho bagasaba amazi, bagera inzara ikabarya bagasaba ibiryo, ariko banza ukore, nyuma yaho uzarya. Bibiliya iravuga ngo nimwumvira muzarya ibyiza by'igihugu, kandi nutumvira Bibiliya iravuga ngo inkota izakurya. Umvira, nushaka kurya ibya Kongo kora. Nuko niko Bibiliya ni n'amategeko ni n'amabwiriza n'amaprinsipe y'isi, ntawabaho adakora. Icyanyuma ni ukubana neza n'umuryango wawe, kinezeza Imana kikayinezeza. Imana iyibona uri kubayeho neza n'umuryango wawe, muvugana muganiriye, nibo babandi Malaki yavuze ngo abubaha Imana iyo baganiraga. Imana yazanaga igitabo cy'urwibutso kikandikirwa imbere yawe, kugira ngo icyo bavugira muri urwo rugo Imana yumvire mu ijuru. Muganire n'abana, muganire n'umubyeyi, muganire n'umugabo, mwicare hasi pla yanyu na gahunda y'umuryango wanyu muyishyire imbere y'Imana, muyandike, mujye muyisengera, muvuge ngo uyu mwaka tuzagera kuri iki, Mana turifuza iki, tuzakigeraho gute. Mukore pla, mutangire kwiga strategie ni izihe zizatuma tugera kuri iki ngiki dushaka. Dufite ubukwe bw'umwana wacu,
turashaka ko umwana wacu akora ubukwe. Plan izi, gahunda ni iyi. Muzatangira gukora kurya bike muzigama. Hari umushiki wacu umwe yabaga hari igisenyi. Yaratubwiye ngo yagiye gutekereza kubaka inzu, aravuga ngo nzakura amafaranga he. Mushahara mukeya w'umugabo aratubwira ngo yize kutazaza rya inyama. Aragenda ngo aja mu isoko akagura ibiro bibiri by'inyama akabishyira muri frigo hari. Yitoza kurya isogo, yitoza kurya dodo, yitoza n'abana n'umugabo barabimenyera. Inyama iri hariya muri frigo barabimenyera. Winjiramwo bari abantu bakomeye, winjiramwo ugasanga ko bararya igishomo. Ati none karibu ku meza waje kuza babona ati twebwe ko turarya igishoma, inyama zaratunaniye, nta muntu ukirya inyama hano. Agahita afungura frigo, tukokereze dore ngiri inyama irimo hariya. Inyama ikamara ukwezi muri frigo atari yo guteka, ari yo kwereka abagenzi kugira ngo acungure ya mafaranga yazaga guma guha abandi bafunguye ama nani yabo y'amapatiseri yabo yo kugira ngo baze bagura inyama. Wowe baragucururizaho buri munsi ureba kuko bazi ukunda fana, bararushe bararangura amakioska ari iruhande rwabo. Amafaranga yawe yashiriye ku bandi, wewe buza kandi ugatoya ufungura nawe ngo uzaza ubaryaho. Kubera iki wariya bone ngo amata buri munsi ntushobora kurya nta mata? Hari ngo uzubona ahangaha muri uyu mujyi. Kubera iki icyo kintu kiba mu mutima wawe? Kubera iki wubaka ikintu mind ibitekerezo byawe? Bibiliya iravuga ngo amata ni ay'abana. Muzasome Bibiliya uko ivuga. Abaheburayo 5 muracyari abana bo gutungwa n'amata. Ibyo bintu mwishizemo sinarya ngo bize byamabiniga nywa amazi, niko Bibiliya yemera. Junywa amazi uyamenyere. Abandi bagiye kuzana amakioske yo gucuruza amata kuko wamenyereye kugotomera amafaranga wasabye, aho kuyabika ngo uzayagure n'umwenda urashora, wafasha hariya ahantu wo kuzaza ugenda wishura. None se urumva uzagera kuki? Utungishije abandi amafaranga abana baguha naho ngaho wayajunze. Hazagera mu wawe arayinjira asohoka, arinjira agenda. Bamwe bashutanga telefone mujye mubohereza wowe uzi ugenda ufate, kandi bene abo bacuruzi iyo bakubonye uza winjira gutufata icyo ushaka. Tora mzee nta kibazo, jyana kwezi ni gushira ntibazagurya amadolari 500. Ukwezi kugakurikira kura tubeba hakuna shida. Kubera iki? Barakuzi kuhayo bacururiza kurabubaka, ariko wewe uragenda usubira inyuma. Bivuze gute? Bana neza n'umuryango wawe, mwicare mukore pla, mukore strategi y'umuryango yo kuba muri uyu mujyi wa Bukavu. Inkweto nziza yaje ndayambara. Wewe urambara inkweto y'ibihumbi 50 y'idolari 100 uhembwa ngahe? Mwana wagiye wambara y'ibihumbi 3. Jewe konza nambuka hano nkagura agakweto k'ibihumbi 200 kamvuga ati ndarutoye urukweto rwiza cyane karwambara kandi kaberu kazageraho ngera. We utaragira naho urara, we utagira inzu, we utagira iki, ariko uragenda ukakawukinga wareba uko umwana wa meya yambaye, wareba uko umwana wa honorable yambaye. Ntarambara uriya mwene utasumbuka, uzagira ikibazo. Ambara neza witonze, icyangombwa ni uko wambara ibyera byiza bimeshye setu. Ariko ureke kureba ibihenze. Yeremiya yaravuze ngo natamani mambo makuru usiyatamani. Abantu bararikiye barazamuka, manuka itonde, banza ukore pla y'ubuzima bwawe. Amaze ureba Imana ukuntu izakunezererwa wicaye mu rugo rwawe n'abana bawe, mumaze kurya dodo na kawunga yanyu, mugashima Imana, mugahimbaza Imana. Mana turagushimiye kubw'iyi dodo, turagushimiye kubwa kawunga yacu. Ukanywa amazi kamanuka neza. Ariko tekereza kurya ikiro cy'inyama mwagujije giteni, ejo mu gitondo bakaza kubishuza, mukava kuri kioske mukaja kuyindi hari ideni, mukaja kuya gatatu hari ideni, mukaja kuya kane mukimuka muri quartier.
kazuja kugurika duto batakuzi ejo numbara guhetura bose bizagenda gute indura mind mu bitekerezo byawe harimo byose harimo ubukire harimo ubutunzi harimo ibyo ushaka kugeraho byose imana iba umugisha mwige kunezeza imana atari uko muzaza mushaka ngo ibanezeze imana yaberetse kugira neza kwaga mutayishimye ntabyo ndamashimwe mugira iya yaberetse kugira neza kwaga kubaho kwa presence yawe muri uyu mugi wa bukavu nukugira neza ku imana ibyo byonyine uzuyihimbaza amaze na ushake kugira gute icyo wakora kugira ngo uyinezeze ugira gute ubika ijambo ryayo mu mutima wawe ejo utazayicumuraho utanga icyacumi wubaha abayobozi ababyeyi bawe abashumba bawe ugira gute ukora cyane uhigura imihigo ubana neza n'umuryango wawe abana bawe bakwitenyera mugisha niko mu migani havuga 31 iyo uriya mudamu yatahaga ngo yazaga byukurukerera agatangira kudoda kumenya abana biwe ko hari igifungo cyacitse hari umwenda wacitse yari yarize kudoda ariko wewe n'umwana igifungo kiracika ngo nibaje kwa tayeri bamuherezaga ngo mushire ijana wewe ubaho nta n'urushinge ugira n'urudodo mu rugo rwawe bamwe hano mu ngo zabo ntibazi urushinge n'urudodo ejo nicaye kwa pasiteri igifungo kiracika mpitambwira pasiteri ngo mpereze urudodo hano n'urushinge ahita ruzana ati ndarufite rwose njyenyine ndacyiterera njyenyine kuko nanjye nasanze nararwibagiwe nzandugendana n'urwembe byose hamwe abandi baraja mu masalo ngo bagende ngo baje kubaca inzara ayo mafaranga mwagiye muyaduha tukabaca inzara amafaranga ufite wahawe wahawe bagira neza baguhaye abana banyu bakorera ku manywa na nijoro waragiye gusuka muyashira bafunguye amasalo yabo banza ureke numara kubigeraho ibintu bifati kuzabona kugenda ariko inzara zawe n'amaguru yawe ukamugenda ukamutega ugasinzira nkoko baranca inzara z'amaguru mbega amafaranga apfa ubusa we kandi wazaza hano kazanzibacira ubuntu izo nzara muzamaze amafaranga kubera iki muzamwumva kuko ibyo bintu mwebwe bidateye isoni ubuzima nk'ubwo bwo kwigana ni bubi imana ibahe umugisha kuri aya magambo ku bwa yesu kirisitu umwami wacu amen mwaguruke dusenge yari amagambo ya nyuma yo gusezera yo twaganiriye yose kugira ngo dushake uko twanezeza imana ibyo dukora ijuru ni twishimira imana izaduha umugisha imana izatugirira neza imana izatugwiriza imana izatwongerera imana izaduha amahoro reka ripanda mwere data amaze igihe ndamubona uraho cyane pole kandi ngo wararwaye yesu nashimwe ko wakize ngaho senga nawe mana mu izina rya yesu dushimye umugoroba mwiza utugabiye amagambo yawe tubwira ngo tuyabike mu mitima yacu kugira ngo tuzongere kandi kugucumuraho tugishe kubaha ababyeyi bacu n'izindi ntambwe zose tubashije kuba tugejejweho iryo jambo turizirike ku mitima yacu kugira ngo rizakomeze ribe urwibutso mu rugendo rwacu ruja mu ijuru uhimbazwe ku mirimo myiza ubashije kudukoreye kandi ukomeze kutubera igisubizo cy'ibyifuzo zacu urakoze data kuko uzumvise ni mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi uko niko dusabye amen dukomere imana amashi ku ijambo ryayo twumvise rifite amaspe yose imibereho kandi rituma tugira imitekerereze mishya mu guturahano i Bukavu haleluya